Turtun! Turtun! Butun! Turtun! Mbana nene, ko namushakaga duwe namushakaga n'ukuri ku Imana. Tu n'umugize iki? N'ukuri turahuye birahurirana ariko wumve ko nge nta kintu umugize mbonye amera gutya n'ukuri ku Imana. Ako shuvuga gake, vuga tuje. Tu ni umukozi w'iki? N'ukuri ndakubwiye nyine turahuye birahurirana nta kintu n'ukuri ku Imana mugize ahubwo nuko duwe namushakaga. Mbana we, none se ntabwo umusore ukora ameze. Nukuri niko duhuye ameze ntabwo nakubeshye biri. Nta kintu kimwe umukubise. Oya birahuriranye duhuye ahita amera uko nguko ariko namushakaga. Namushakaga. Usanzwe uziranye nawe? Oya umushakiraga iki? Nyine duhuye namushakaga gusa nuko ibintu bisa biho. Usanzwe uziranye nawe? Oya umushaka nkandi umva nkubwire. Niba wamushakaga umenye ko atabaho. Ntaga, ziba, zibunyumve. Nukuri ku Imana namwe. Ceceka we! Ndagira ngo ngusabe uhite usiba mu mutwe isura ye. Muri aka kanya, uri kunyumva neza? Ntaga abaho, uhite unamwibagirwa. None se ko namushaka. Hatajya n'umuntu tubona ntaga. Ziba kandi atazajya n'umuntu umenya ko umuziranye. Tugiye. Tuni, tuni. Tuni, tuni. Amakuru. Amakuru ni meza ariko ni meza. Amakuru. Eh? Amakuru. Amakuru urumva? Umeze neza. Eh, meze neza nta kibazo urebye. Kumbona ujagaraye, kumbona ujagaraye. Eh? Jyewe meze neza ariko. Haru. Haru utuntu ushaka kukubaza rero dukeye. Eh. Uransubiza? Nta kibazo. Nta bantu muhuye bambaye maske n'ibintu by'ibipira bimeze uko. Maske. Bantu bari kugenda bububa bacika. Si wimbaza? Mwahuye ni mwahuye. Nugira amakuru umenye tuvugishe. Ariko arufo wagize amahirwe mana nyagasani yakuremyira guhanga igushyira ku isi iravuga ati arufa nyura hangaho ucike. Kiriya gihe wari upfuye burundu. Itonde itonde nkubwiye n'ubundi uje gusemba bazeka mbikubwiye n'ubundi ibyo nari nakoze nabikoze nabitekereje. Urabyumva neza? Ndakumva. Nari nabwiye umuhungu wanjye ko agomba kuza akagufata akagufunga. No kugufunga. Ndavuga ati kugufunga ntabwo bishoboka. Ugomba gupfa. Nari namubwiye ngo uzi noneho yazanye Kalichnikov. Niko bayita ndumva ariko yambwiye. Ya yindi utera ku musozi ikarasa umujyi cyangwa ikarasa igihugu. Cyose kikazimira. Bayitunga mu muryango. Ndavuga ati buretse kurasa. Iyo ntago yakwica abantu bose bumvise amagambo yavuze. Azana ikintu kitwa burende. Noneho nari nzi ngo arazana burende imwe. Yaragiye azana burende nyinshi. Zose mu muryango w'akabari. Kuri hahandi bicara kuri cya gitebo wari wicaye kirekire. Niho zarebaga. Bavuga ati bakurase. Numvise ijambo ngo wanguriye bamurase. N'ijambo yavuze barirase.
Urumva? Si. Itonde. Urakara nabi niba ari byo. Se piagenze bite mu zibintu byabaye cyabaye hehe siko gayira tarwaye ga satanu zagize ntiyagira icyaba nta kibazo yagize Ibyanyu se nkomeza umbwire nyubwo nguteza amatwi nyine. Ehe, samaze kuzanizo burende ndavuga ariko. Noneho rero ikintu gitangaje. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu yumvise ko baje gufata umuntu bitarufu. Wakoze amarorerwa. Yatutse umusaza nkanje wabyaye umujenerali nkuriyo. Arahamagara ati ibintu numvise ni ibiki. Leta avuga ati cecece nibyo byo birakomeye. Urabyumva neza? Sama wagena ntamvugishije ndabwa ati tehe umwana wanje nimba ari hano wowe sinchaka no kuvugana nawe ko se musibyo bintu na ministri yarabijemo kuvuga gutyo ministri noneho America no yari kubyivangamo urabyumva neza ntago ziba bandi noneho ubagenda ku migozi baguruka ba nudushoka abagira gutyo nabo baraje baravuga ati uwo mu karitasi udusebereza umusasa wihaye Sinemba ari byurakomeye pe. Gukomera gusa. Yahuye na wa muhungu nuko nyusanze je ahita ajya kuryama. Usanga imvuye kumureba nyine. Ambwira uko bahuye. Isaha zigera bari kumwe. Nta kintu yigezaho. Uko yahuye na wa muhungu. Satanu zageze ntiyagira icyaba. Ubwo ibyo utwo dukino murimo kunkina aho. Ntacyo mvuze ariko mubasanga nyamara uriya muhungu ari umuti kuri gaye. Mana wa ibyanyu rwose utwo ducenga muri mukuncenga muncisha ha muncisha ha reka nihagurukire njye kwikomerezo turi mutwa uretse mbanze hari n'ikirundi mbanze uke nyine hari ikibazo ikibazo gise kandi ye mbega rupfu wari kuzajya ucira amasasu Bagukubita isasu mukabona rihinduka mukanwa. Ese musiko twiyunze. Ubutaha ntabwo nzongera kose. Indegezo zari ziri mu kirere. Zicunga ahantu uri bunyuri. Ariko nimba arari gise. Erega musinga nagiye karitsinda yize. None hari indege yari iri hejuru. Yakurebaga. Ngenda. Mana mbega rufu. Yari yatunze none uwo hejuru y'ibati. Nanye ndavuga ati iyi nzu nibayirasa. Ntabwo bihagije. Nono hari nindi nono yarije nono yitwika. Hari ikibazo ngo gayira amaze guhura nayo bamaze kubonana umuhungu nyina yisagenda. Amaze kugenda haza polisi zishakisha wa muhungu. Ngo yari yakoze iki? Yari yibye? Yari yakoze ibiki? Mama ntago nanjye mbizi. Ni gayira wabimbwiraga nyine. Ambwira ko amaze kugenda uwo muhungu amaze kugenda haje polisi zimushakisha itwika ariko wumva ibyo kurasa byari byanavuyeho ndabwira ati none uwo muhatwike iriya nzu muyitwike amatafari ari mashye amabati sinzongere kuyabona ariko nsubiza ubwenge ku gihe ndavugane hari ikintu twahanye igihango iriya mitsingi wanguriye baniyo yakurokoye
nubwo wivugiye amagambo inzoka buri inyobwa n'imfura itonde utaza n'utundi tugambo kanca mu ijambo iyo nzugu niyo yakurokwe nateye ndavuga ati mitsinzi baramutse bayirashe igahiramo hariye naba mpombye na nyira akabareka bigenderamo ariko ndavuga nti najya mu vide rya mitsinzi akire iryo byo ari kurokoka se burakare bwawe ndumva ntagara uburandura nzuze ahubwo n'uburimbuze isi zimushakisha hanyuma si ubwo umva ibyanyu nzaba mbibarirwa polisi zishakisha uwo muhungu umuhungu amwe ngo muri na ubwo rero no mbyita umukwe se mbyita umuhungu mbyita icyariko yewe we mama ko yo ni imirimo yanyu rwose ngo ku polisi birabibyuya ntibiba amaraso ngende Afande Mumera Paul twababuza afande wiki twababuza baducitse umva mana ngiye mbwira ibyo bintu neza reka nkubwire ikintu kimwe shyaka ubuzima bwa buri mu biganza byawe amahitamo n'ayawe ari ikintu utari kumva neza ngewe ibyo ndabyumva ariko bro ushobora kuba utazi ibintu uri gukina nabyo uzi ko uri gukina hejuru y'umwobo utazi kuri moto bro ndereka nkoze ikintu kimwe waba uko waravutse sibyo urakura uzapfa twese kandi tuzakwibagirwa ikintu kimwe ugomba kumenya ni iki ngiki nuko ugomba kugira amahitamo y'ubuzima bwawe kubaho ni rimwe no gupfa ni rimwe nyine ibyo ntabwo nabihakanye nzapfa nibyo urashaka mpfe ntarongoye se attention uretse gato itonde nshaka tugenda akantu ku kandi ubinyumvishe kandi mu buryo nanjye nzumva ko ntacyo nishinja kandi njya gukora ibintu natekerejeho nk'ingingo mbwira ngo iki ngiki nitukijyana gutya na gutya bizakunda niba bidakunda kandi aya bro hafi wasinge kabisa kangura ikintu kimwe rero sibyo mfite gahunda nyinshi cyane ahangaha tuvugana hari dino nyinshi cyane tugomba gukina bivuze ngo gukira kwawe no gukina uri mu biganza byawe nk'uko nabikubwiye so that's why I want you to be rich ukabaho nawe ukabwira ukagura imodoka ukagura inzu ukamera fresh man sibyo none sasa dore dino hano ningiye wasubiramo ibintu uvuze afande baducitse bari abahungu n'ingegera tubatoza kuba ikimwebwe ingegera afande none ubwo urumva uri ingegera babwira mukoreshe mu mutwe ariko akazi twabahamagariye gukora mu rakazi cyangwa nakumuzi we project yes fan urashaka kuzomuka mu party ndiye fan so raporo ndi butange mukuru wajya kuyintangira ndabyumva biragora ariko turabafata mu gihe gitafande hari boro zivuga ugande sibyo kandi zose tuzikisha pani urumva ku buryo ikintu tuvuga iyi telefone tuvuga uyirangwa 25,000 uyigeje hano mu rwanda uyigurishije hafi 50,000 sungutse fani ebyiri masunga buri mu bikibuga nonaba ujye ubyo twanazana n'injaga wakina tukasa n'injaga musaza ibyo ndabyumva bya telefone byo biterwa n'uko waranguye kugira ngo ucuruze sibyo telefone nayiranguye kuri make nje kwicuruza kuri menshi tuzabizana ariko byo rero tuzatubisorera ku mupaka
Aho musora w'icyare ko ibyo nibicyare ko wabwizwe inyo ari kigara ariko wowe wabayite. Ari umugabo yaritonze avana ibi nawe nkuko ngo gutya. Uzikina wamukore. Pu! Sasa ujye mukabumba. Mvaga. Byararangiye. Buretse gato uzaryama mu nzu uzapfa. Uzajya hanze na uzapfa. So byose biko rugomba kubikora neza kandi mana nimba utabishaka sibyo undeke. Kandi bigume mu kanwa kawe ntihazagira umuntu n'umwe ubimenye. Njye wumva nkushonesheje nk'iniga yanjye ariko urugushaka wowe kuba Babylon. Gato. Gatoto nyumva neza. Gatoto. Nta mugore, nta mwana, nta mafaranga bivuze ko n'ubuzima ni hafi ya ntabwo. Ariko nubwo ntabwo ndacyahumeka Mr. Ndacyahumeka. Ibyo bintu banze ugende ubitegure neza. Ufate kimwe kije ku kindi wicara umbwire ngo tuzavana tugende tugire gutya umbwire kuntu bimeze nka filimi ikinnye iri HD kandi nyireba hari umbwire nuko tuzavayo bitabaye ibyo ngibyo wamayigombe aho ngaho bundi igombe kimwe igombe cyose kimenye so ndagifite that's why nkubwira ngo ngwino dukore ariko kuki mukina nakazi ari kubona murabafata cyangwa barabafata turabafata mu gihe gitafande ariko ayo mapeti warayakoreye cyangwa yaragukoreye narakoreye afande mukaje mukina nakazi mujye mukina n'umushahara gukora se ni ndubyanze cyangwa se ukora kurusha ndi ariko ikibazo kubunyatsi cyo mbinwa nagifite ntacyo bivuze ariko uretse gato nge ndi kwibaza ngo ibintu birateguye nabikubwiye ni filime iri muri slow motion nkabonaho imbundi zabiteretse nubwo nzaharengera uretse gato numugira abantu gato yarari Rari jwe no dufite umwana. Ntabwo wambwiye ko sister wawe atarabyara. Sister arabyaye byatari mani. Uburyo umwana akuze akaba ari kumwe na masaje. Reka muvugisha ubu mubaze impamvu. Iyi ndaje. Nibwe mukoresha tumbo mbere ukaze nyuma kandi urashaka kuzamuka siwimbaza yes sir urashaka kuzamuka ndiye fan ukancaho ngiye kubaha igihe kitarenze isahini muri kunyumva yes sir yes. Muze mumbwira amakuru atandukanye n'ubwo bugorye ngirwa mutubwiye Yes, I'm fine. Mwana kubona byirwa byicaye muri ofisi. Wee! Ni isaha imwe. Munzanire amakuru afatika. Mwese narubuzamo munzu imbere! Yes, sir. Mutoke! Gato nimba uri inshuti n'ubuzima bwawe nurenga aho ngaho kandi nimba uri umwanzi n'ubuzima bwawe urenga aho ngaho wowe suruwaye ndavuze ngo sohoka muri iyi nzu ariko ye niko Anyway, umwanya atari ubufindo muri mukumfinda ari hehe gahera ko ntahamusanze. Ntusanze mu cyumba se? Mukuye hehe. Ubu ngo hari wampasanze. Mu nkoro tonto mumbwira tonto
sinze ngo yari kumwe n'umusore ngo arakira ngo umusore ngo arakira ngo yakize umusore umusore niwe muti uramo gasanga nta bwenge mfite ngewe ndareba nkamenya ubushishozi bwanjye mba nabibonye urumva byo muri mukuncanga muncenga ubu ndamubonye ariko ok nshimye ibyo rero bya mukuru wawe ibibwo hamaze kuzamo polisi ntago polisi gukurikirana ari ukugukunda ari ukugira ikindi gushakaho polisi igendera ku mategeko haba harimo ibintu bikomeye ari abakoze amanyanga arabibye arabagize gute polisi iyo yagukurikiranye aba afite icyo agukurikiyeho sinshaka kumva ngo hari umwana wafunzwe cyangwa nanjye nafunzwe ntabyo nkeneye Toni kuna nje kujya kugushakira umuganga. Cyazira ko kaine yaguhaye. Tiago, yo boss. Nabayiki. Tangira kwibagi. Wabaye nka Madiba se nawe. Mukuru wagera byose ubimubwire kuko simbishaka akoma mushaka wenda yari yambwiye ko ari buze kujya muri salo ushaka gusanga ngo bagiye muri salo gukoresha inzara n'imisatsi sinzi nese ntiwategereza aza kuza ukabimwibwirira ntabwo ari ngombwa ko ari njye ubimubwira nawe uri umuvandimwe ushobora kubimubwira kuko ashobora kuza agasanga wenda hari aho ninyabukiye hari aho ngiye mu mirimo yanjye kandi nawe wabimubwira nzi ko ashobora kubyumva uranyumva ndimo ndabareba ndimo ndabumva uzi ikintu nshobora kubabwira ubu ikigomba kuzabakiza noneho ni ukubajyana mu masengesho tugasenga twivuye inyuma nubwo nari narabajyanyeho bikanga ariko ubu ngubu ni wo mwanzuro mfashe ariko kunyibuka none se boss ubundi ntabwo ajya gukoresha kokayeni ndimo ndakubaza nawe iki ubuse uru urugendo rwose twavuyemo yibuka abapolisi batwirukankanaga mbigusubiriremo mubwire ko yanjije se yaducitse nawe wahuriye rero gusanga wazaye watagangaye bitamo kukuza ni wanjye ok wanzaniye amazi ndashaka amazi yo kunywa nta kibazo kukuza nije